nongeye kuguha ikaze wogarutse kureba video zanjye kandi nawe niba uri mushya hano uhawe ikaze nanakwibutsa gukora subscribe. Uyu munsi rero naje kubereka inzu iherereye hano mu mujyi wa Kigali, akarere ka Kicukiro, umurenge wa Kagarama, akagari na Kamuyange. Iyi nzu rero mubona hano ikaba iri kuri miliyoni 110 gusa, ikaba igizwe n'ibyumba 4, dushe na toilette 3, annex ifite igikoni cyo hanze, inzu y'umukozi n'ubwiherero bwo hanze. Iyi nzu mubona rero ikaba ifite parking nibura ishobora kwakira imodoka 3. Tuba muri parking, muze twinjiranye muri balcony yayo, aho ifite balcony yisanzuye. Iyi akaba ari balcony ya salon idizayininze neza. Iyi balcony akaba ari kwinjiza muri salon direct. Tukinjira muri salon rero, salon nkuko mwayibonye ni salon nziza yagutse, ifite umuryango usilayininga kandi ni salon idizayininze neza isanzuye, ifite chandelier nziza kandi ikaba ifite na parafo cyangwa se ceiling idizayininze neza. Tukiri hano muri salon hakaba ifite indi design nziza, aho ushobora gushyira indabo n'indi mitako itandukanye. Tukiva muri salon rero tugahita twinjira muri dining area cyangwa se aho bafatira amafunguro, aho naho ari icyumba cyisanzuye cyangwa se umwanya wisanzuye ufite lavabo igezweho, aho ushobora kubika amasabune n'ibindi bikoresho bitandukanye. Iyi dining area cyangwa se iki cyumba bariramo kikaba gifatanye n'igikoni cyacyo, akaba ari igikoni nacyo cyubatse mu buryo bugezweho, utubati dusa neza, sink nziza na robine zigezweho. Tushyirwa ku gikoni, muze tugerane kuri balkoni y'igikoni, aho duhita duhura n'umuryango wa stoke, igikoni cyo hanze, icyumba cy'umukozi na dushe na toilette byo hanze. Tukiva muri iki gikoni rero gisa neza, tugiye kubatembereza mu cyumba cya mbere cy'iyi nzu, ari cyo master bedroom. Iyi akaba ari yo master bedroom, icyumba cya mbere muri iyi nzu, akaba ari icyumba cyisanzuye gishobora kujyamo igitanda kinini bishoboka, kikaba ari icyumba kidizayininze neza, amatara meza kandi kikaba gifite na wardrobe cyangwa se garderobe nini kandi yubatswe mu buryo bugezweho. Tukiva muri master bedroom ikonekise cyangwa se ifatanye n'ubwiherero bwayo, akaba ari ubwiherero bwisanzuye bwubatse mu buryo bugezweho. Iyi rero akaba ariyo dushe cyangwa se ubwiherero bwa master bedroom. Muze dukomeze no mu cyumba cya kabiri. Tukiva muri master bedroom n'icyumba cya mbere, tugiye kureba ikindi cyumba cya kabiri aricyo giherereye kuri uru ruhande. Turaza kureba n'ikindi cyumba cya gatatu hano aricyo gisangiye ubwiherero n'iki cyumba turi ahangaha, karimo mu cyumba cya kabiri. Iki nacyo kikaba aricyo cyumba cya kabiri cy'iyi nzu, kikaba ari icyumba nacyo kiringaniye ariko nta mpamvu gihagije, akaba aricyo cyumba cya kabiri. Ubu bukaba ari bwo bwiherero bwa kabiri muri iyi nzu busangiwe n'icyumba cya kabiri kandi n'icyumba cya gatatu tugiye kurebera hamwe. Karibu mu cyumba cya gatatu cy'iyi nzu, akaba ari icyumba nacyo kinini gishobora kujyamo igitanda double gifite n'umwanya wa garderobe kandi nayo ushobora kuba ihagije. Tukiva muri uru ruhande tugiye kurebera hamwe icyumba cya nyuma muri iyi nzu. Iki akaba ari cyo cyumba cya kane muri iyi nzu, akaba ari cyo cyumba gifite ubwiherero bwihariye ariko ubu akaba ari ubwiherero bushobora no gukoreshwa n'abashyitsi.